Inshuti ebyiri zagendanaga mu butayu. Nuko zigeze rwagati mu rugendo zijya impaka birakomera. Umwe ararakara akubita mugenzi we imbwa y'urushyi rwiza rwiza ku matama, injereri zivugira mu matwi. Uwari akubiswe yarababaye cyane ndetse intoki zibara mu maso, maze nta jambo avuze yandika mu musenyi ati: "Uyu munsi inshuti yanjye yankubise urushyi ku itama." Bakomeje urugendo bagera ahari akariba k'amazi yo mu butayu, nuko biyemeza gukaraba. Uwari yakubiswe na mugenzi we yanyereye ku itaza, niko kubura aho afata ahubwo atangira kurohama. Nyamara ya nshuti yari yamukubise urushyi iramutabara imuvanamo. Akimara kurokoka avanywe mu ya rubamba aho yari yatangiye gutekereza ko agiye gupfa, yahise yandika ku ibuye ryanganaga n'iry'urusyo rwikubye kabiri mu bunini, amagambo agaragara neza agira ati: "Uyu munsi inshuti yanjye magara yarokoye ubuzima bwanjye." Abibonye, uwari yakubise mugenzi we akaba yari amaze gutabara uwo yakubise, yabajije mugenzi we atangaye ati: "Dorere, naragukubise ndakubabaza ubyandika ku musenyi, none uyu munsi ndagutabaye dore ubyanditse ku ibuye. Ni kuki ubigenje utyo?" Undi aramusubiza ati: "Umuntu natubabaza, birakwiye ko ubuhemu bwe n'amakosa tugiriye twabyandika ku musenyi, aho imiyaga y'imbabazi yaza ikabihuha, ikabisiba byoroshye. Nyamara niharamuka hagize utugirira ineza, birakwiye ko twayishyingura tukayandika ku ibuye ry'urutare, aho nta muyaga cyangwa amazi y'imvura yabasha kuyisiba iteka nubwo yarutembana." Isomo: ntazibana zidakomanya amahembe, cyane cyane ku bantu babana igihe kirekire nk'abavandimwe, inshuti, imiryango n'abashakanye cyangwa abakundana bagambiriye kubakana urugo. Uko byagenda kose, ntituzabura uko twagomerana, tukababazanya, twaba twabigambiriye kubera ko turemanywe kamere yo kwikunda cyangwa bitugwiririye kuko turi abantu. Ntibidukwiriye nk'abantu rero, ibiremwa byitwa ko bitekereza bikagira n'ubwenge, ndetse byaremwe mu ishusho y'Uhoraho, kuba twaganzwa na kamere yo kudashima ngo tube ingayi maze twite ku bibi bito tugiriwe bitwibagize ibyiza twabonye ku bandi. Dukwiye kumera nk'abana. Umwana niwe ukubita akarira, nyamara mu kanya gato akaba yabyibagiwe, akongera kugusekera ahimbawe nk'aho nta cyabaye. Ibi ariko ni nako bimeze ku mbwa yanjye. Bijya bintangaza kuko ntijya ingirira inzika ngo ibure kunyishimira iyo imbonye nari imaze amasaha make itambona, kandi wenda kare nari nayihaniye ikosa runaka cyangwa nayikandagiye nkayibabaza by'impanuka. Mu masomo menshi twakwigira ku bana, harimo iryo kugira umutima wo kubabarira inabi tugiriwe no kwibagirwa ubuhemu abatugomeye batugiriye byatubuza kubishimira cyangwa bikadutera kugambirira mu mutima kubagirira inabi. Abana ni imfura kandi bose niko bavuka mbere y'uko banduzwa inabi n'ab'isi twe abakuze mu myaka. Niyo mpamvu Kristo Yezu umwigisha ukomeye kuruta abandi babayeho mu mateka y'isi yose yavuze ko ngo abantu bari bakwiye kuba nk'abana bityo bakaba bujuje gukiranuka ati: "Nimureke abana bato bansange, mwibabuza kuko ubwami bw'ijuru ari ubw'abameze nkabo." Byanditswe muri Matayo igice cya 19 umurongo wa 14. Ni naryo jambo ry'umunsi KP Reports yakugeneye. Kubemera Imana, buriya ngo imbabazi ziruta ibitambo twatanga twe nk'abanyabyaha. Bihamywa n'amagambo yanditswe muri Hoseya igice cya 6 umurongo wa 6, kandi bigashimangirwa na Yesu Kristo ubwe muri aka gakuru gato gasoza inama yo kwiyubaka ya none. Hanyuma ubwo Yesu yari yicaye imbere mu nzu bafungura, haza abakoresha b'ikoro benshi n'abanyabyaha basangira na Yesu n'abigishwa be. Abafarisayo babibonye babaza abigishwa be bati: "Ni iki gituma umwigisha wanyu asangira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha?" Abyumvise arababwira ati: "Abazima si bo bifuza umuvuzi, keretse abarwayi. Ariko nimugende mwige uko iri jambo risobanurwa ngo icyo nkunda ni imbabazi si ibitambo. Sinazanywe no guhamagara abakiranuka, keretse abanyabyaha." Matayo igice cya 9 umurongo wa 10 kugera ku wa 13. Niba ugeze hano rero, ndagira ngo nkwisabire akantu. Kanda subscribe kuri KP Report YouTube channel niba utarabikora, kugira ngo inkuru y'umunsi ikubiyemo amasomo y'ubuzima, amakuru mashya, ibiganiro n'ibyegeranyo bica kuri KP Report ntibikagucike. Gira amahoro.